Tabatira chondo nyine tugire vuba vuba singira ni foroma bu. Dore kagira mu ryo foroma. Yego mabuja. Mu murakora n'iki? Yaratumereye nabi rwose banguka banguka turebe ko hari ukuntu watugenda Hariya muzahakora uzabwiye naho bahakora. Hariya niho turakorera amatanura. Niho turakorera itanura kabisa. Ubu sigaranye abakozi bangahe mu hano? Nzigaranye abakozi 30 bonyine. Ukeneye abandi bangahe? Ukeneye abandi 40. Ukeneye 40 bakaba 70. 70. Ndabona ugerageza ariko nuko utari wa mu kibazo cy'abakozi ko babana bakeye. Hari ikibazo nari ndi gukora liste kugira ngo nze kuguha raporo. Ariko urabona ko n'abarimo barimo gukora basimbaraga. Oya bari gukora kabisa nta kibazo. Nta kibazo? Ntacyo. Ntacyo kabisa. Gira ibyishimo kabisa. Ejo ubwo abakozi bazinjire nta kibazo. Ariko bariya ni abandi bashyizemo. Bariya ni abasha nashyizemo. Ni byiza niba bakora. Nabo ndaje mbaha amafaranga. Sawa. Tubarane. Sawa. Nibyo. Nabona ibintu ari tayari. Ibintu nta kibazo kabisa. Mabuja rwose yaje uyu munsi. Turi burye neza. Mva ko umuceri wahenze rwose mabuja urakoze uzi igihe rwose ariko uje bwije sinzi yuko turi bubone naho duhahira mabuja abakozi banjye abo bose ni abakozi ni abakozi kabisa bakeneye guhembwa bose aba bose bakeneye guhembwa ubwo ni ukugiruka mu mafaranga yabashisha amafaranga rero ntabwo nayazanye mu ntoki ariko ndayaguha kuri telefone hanyuma bose urara ubahembye hatabuzemo n'umwe ariko gahunda twavuganye yo kongeramo abakozi 40 urayize ugomba kubongeramo wamara kubashyiramo ukabimbwira ukambwira ko wanababonye niko bimeze oya abakozi bo barahari ikibura ni amafaranga ikibazo ntago ari amafaranga uri kunyumva njye ntago mbuze amafaranga icyo nkeneye ni abakozi Ntuma amafaranga byose bizakunda mu kazi kawe. Abakozi bagomba kuza bagakora njye nkabishyura. Naba ngabanje kubishyura. Gira uyame kuri fone ndayabageza. Yewe umugabo wanjye ni bosi ntagabuza amafaranga. Sawa. Ngiye kubaha amafaranga yanyu ngiye kuyahaga Peter wanyu. Arara yabahaye mwese. Hagira umuntu umwe arara adahaye amafaranga ye. Mukuru wakoze uzi igihe rwose mabuja. Ngiye kubaha kuri mo bayiromane. Ubwo mwese. Buri wese arara muhayaye. Kandi uzajya agira ikibazo azajya mbwira. Yego. Nomero zanjye murazifite? Yego turazifite. Uzajya agira ikibazo azajya mbwira. Mabuja amafaranga ni mwinda kumutinda ntumugire ikibazo. Ariko na n'umurinzi ejo bwo ni ngo baramuteye icyo kibazo ntabwo nakikugejejeho. Wowe baguteye bigenze gute hari habaye? Nagiye kubona mbona abantu baraje bitwaje intwaro. Nanjye nagiye ku ikosi rwose. Ariko zi neza cyane. Nimubona naye sengira ukunguko. Ukaba ukeneye iki nawe? Nkeneye umuntu uwundi muntu basi wenda wamfasha. Uburyo mwaba babiri? Ako nuko nabaye intwari ku kibazo. Ikibazo ndakumva kuko wabaye intwari. Urakoze rwose. Ushakire n'uwundi. Mube babiri. Kamero zawe za mobile romane ni kangahe? 78. 70. 93. 54. Yego. Yego. Muhereje 500,000. Nabibonye.
uraruhembye abakozi sinzumve hagira ikibazo bahura nacyo cy'amafaranga nta kibazo kabisa mabuja ndabikora kandi nawe kuri haya sawa kandi nabo 40 bakeneye 45 barakugera oya ndabashaka hano ntago bangira hiwanje baraza ku kazi nta kibazo eh niba hagera umbwire nze ndeba bari bo numubare wabo mbone ndebe niba bashoboye nakazi oya kazi baba bagashoboye nuko batashe ngama franga ni makeya naho bo nibaragashoboye bari basanzwe bakora ariko wari kubimenyesha kugira ngo ubashe kuba nana bongeza niba biri ngombwa eh ubwo nyine batashe jo none yawe yari iri compose mbere yo gushaka abantu uzabanza ugarura bari bahari sawa tubanze tuvugane numva ikibazo cyawe nibyo nabagarura mu bitono kare sawa rero ndagiye ukomeze urinda ukora akazi kawe neza muramuke sawa mwiri sawa sawa nawe bye sawa fasiye Mabusha ugira urugendo rwiza. Yego urakoze. Ariko muzi yuko Mabusha ataraherutse kuza hano kuduhemba. Yaramaze igihe ariko mukanya arahavuye sha. Asize ibifaranga byinshi sha. Uyu munsi turarya. Mabusha yaje rwose. Ariko rwose Mabusha yakoze n'ukuri yagize neza. Zamu nawe yadukoreye. Wabonye ibifaranga yari afite. Yewe wabonye uyu munsi turarya. Yewe. Nu este că nu am făcut acasă, nu am făcut acasă. Urașa acasă, bucă. Cum urubă? Urecu faiuri cu jahe. Voi monar. Monara jahe. Eu mă jahe. Arumugore narinzi ufta acasă, acuna acum urubă. Atuie hano urubă. Nu știu acum am gire, nu jese nimbu fite mă buce. Sugona angahe. Nta kibazo bibiri byonyi ko nawe mfite mfite igihumbi nta kibazo ndacyemera nacyo hano ruguru hano ruguru ajye mugihe ko ushaka igihumbi igihumbi cyonyi ntacyo kanyirebe maze bitunjyana hari bimabuja ndakujyana yo pe Urakoze Imana iguhe umugisha. Tugende nka umwereka umumaro ushaka umukozi. Dore naha ni hari ubona. Eh kuri cya gipangu gitukura. Hari umusekeri. Yende bazura amasekerite. Sawa rero urakoze Imana igumutse. Murakoze kuma gahumbika. Eh Imana igumutse. Dakariye nari. Ugenzwa n'iki? Ndagenzwa n'akazi mu ndangiye kwa masaka harakazi. Ni akazi ko karahari. Ndi kureba mabuje cyo mvuga. Ni kibazo Imana yamugeje. Mana we, use mana yanjye n'ubwa mbere ngeze i Kigali. Ko mba nari heza, ubu nzashobora. Mana we, aba n'abarinzi bise ntago bazandasa bareba kiri. Mana, nyine nungiye kuzajya njya neza njye ruzungu. Bya bijumba byo mu cyaro byose ndabisezeye. Sha nzagira amahirwe nzashobora nzahirwe. Nzahava ngiye gushaka umugabo. Mabusha kari. Mabusha, nzara nishaka kazi. Urashaka akazi ko gukora iki? Urashaka akazi ko mu rugo? Uturutse he? Mu majyaruguru. Umaze igihe kingana iki ukora akazi ko mu rugo? N'ubwa mbere nje kugakora.
Ani imbere hari hano nyine dufite amasengesho dufite icyumba cyo dusengeramo ni ngiye mu gusenga shaka bisabe wa musika bihabwo twa n'amasaha yancitse rero se wakatukajyana hari ibiga nange hari ahantu nsengera hari amafuta usengera urasenga yego Yesu turasenga cyane rwose Nyese hani imbere nyine twajyana tukagera nayo nawe ukareba tugasenga twahura bwa mbere ugahita umbwira ngo tujyane si ugusenga hari ikindi hari ahandi hari indi business wari ugiyemo cyangwa se hari ahandi atari ugusenga ninjiye mu cyumba cyacu cy'amasengesho harimo abakozi bafite amavuta basizwe kabisa barasizwe nibyo kandi buri muntu wese agira ubushake ariko no kudusura ntabwo byakwanga wadusura ni umunsi umwe gusa mu kanya saa cyenda turaba dutashye nta kibazo wikwiyumvira turasenga natwe oya wikwiyumvira oya uribaza ibintu byinshi wikwirirwa wiyumvira rwose twajyana twamara kugera nayo tugasenga hari ikibazo bitwaye Cum numba gusunguye ah konde nyi hera agira neza sha uranyemereye wow ko kugenda buretse kugenda ariko buretse cyari giye mubere ne sura genda utana mubeye bobera niko twe tugenda ayo nabyo biri moze oya nakibaza ariko yigenda ese cyo gitane cyanyu kibera mu guhobera ngira ubwoba abanze nyegere unamubere ubundi tubone kugenda guhobera ubera sari ikibazo Sunt un bun, un avandese. Sunt un mare.